Yes, turongera turasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Komeza ukande subscribe cyangwa se sabone wowe utarabikora, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu kuri channel yacu ya Nzuri Market, aho tuba tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ndetse tukabubakira amazu meza nk'iyi ngiyi ku giciro cyiza kandi vuba mu buryo bugezweho. Si ibyo gusa rero, kandi tumanaginga imitungo yanyu mu byo twita property management, twafasha kuyibyaza umusaruro. Ntuvunike ugura inzu cyangwa uyubaka ngo ujye unavunwa no kubona abakiriya ndetse no kubishyuza. Twebwe turahakubereye, ubundi ukajya uvugana na konti yawe gusa. Ni karibu cyane. Nk'uko rero muri kubibona ku masikrini yanyu, turi kubereka inzu. Ni inzu nziza cyane ya kadasitire itaraturwamo n'umuntu uwo ari we wese. Ni inzu nshyashya iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Gasabo, ahazwi nka Kimironko, muri karitsiye nziza cyane. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, ikagira dushe na tuwarete eshatu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine nziza cyane iyo mu nzu. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite parking na jardin bihagije, ikagira kandi annex, twavuga ko ifite icyumba twakwita icy'umukozi, igikoni cyo hanze, stock n'ikigega cy'amazi. Ari nako kandi iyi nzu yubatse mu buryo bugezweho rwose nk'uko muri kubireba, yubakishije ibikoresho byiza kandi iri muri karitsiye nziza kuri kaburimbo, ngira ngo murabibona. Iyi nzu rero ndagira ngo mbabwire yuko ishaka miliyoni 150 zonyine z'amafaranga y'u Rwanda, kandi ziri negotiable. Miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda ziganirwaho, Kimironko muri karitsiye nziza ijyanye n'igihe. Komeza rero ukande subscribe cyangwa se sabone, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ukoreshe ya ukande kukazogera, ibyiza byose tukugeza muri real estate ntibigucike. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Tubahaye ikaze. Ciao ciao.